Okay, reka tubasuhuze inshuti mukurikiye Icyumba TV. Umunsi ku munsi mudahwema kutwereka ko mudukunda, turabibona muri comment, tubibona kuri subscribe, tubibona mwakoze share, tubibona mwabisishikariza abantu hirya no hino, turabashimiye cyane. Imbere ya kamera hano murabona umusore udasanzwe mwiza cyane. Yesu yatatse uburanga kuva hasi kugera hejuru. N'umusore w'igikundiro Imana ihagurukije mu gihe cyiza, imukuye pfiriya kwa Herodebayi. Ariko ntuzawe ntari nakuvuga ubundi wewe wakwivuza ukibwirira abanyarwanda mwitwa bande, twabanje kubaha ikaze, mukomere cyane. Komere cyane mu izina rya Yesu. Amen. Namwe mwibwira abanyarwanda babamenye, mwivuge mbese ya. Murakoze kuduhereza ikaze mu Cyumba TV. Murakoze cyane abadukurikiranye, mushobora kwibaza ngo uriya musore ninde? Amazina yanjye ni Uwambaje Imana Alphonse, ndi umusore, ndacyari umusore. Ibindi byose bisigaye na Sado hano mugisha. Yego uri umusore ariko ntago tubwiye aho uturuka, amavuna. Nuruka no guturuka Ikinyinya, ndi umurokore nsengera muri ADPR Ikinyinya. Ibindi byose bisigaye ndo umuvuga butumwa, ndi umuhanuzi w'Imana. Muri make Imana nta kitakoze. Ukivuga ngo uri umurokore ngeza akabazo k'amatsiko. Ese kubona umusore ukijijwe, umusore usenga, umeze nkawe, ukumeze gutyo, cyangwa se urasenga ukikorana twa tundi twose, ni gute bishobora kubivanga n'ubuzima busanzwe uri umusore ukijijwe? Urakoze cyane, Imana ikumera umugisha muri iyi minsi kugira ngo ubone umusore nkanyu ukijijwe uri kurugira Imana yishimira biragoye cyane. Rero ubwenge nkoresha cyangwa se aho mbikura na handi, mbikora mu gusenga, mbikora mu kwiriza ubusa. Iyo ufashe umwanya ukiriza ubusa ukaba imbere y'Imana cyane, Imana igureza imbaraga ziruta za mbaraga z'abana b'abantu. Niho mbasha gukura iki ibanga ryo gukizwa nkarifatanya n'ubuzima bwo muri iyi minsi ya none. Ariko usenga utizera Imana ngo yirize ubusa biragorana cyane ko wasenga ugakomeza runo rugendo, ni handi uzasenga ugasanga uri gukora iby'isoni nke, ugasanga uri gukora iby'Imana itagize gute idashaka. Yes, igudu ibanga rero riva mu kwiriza ubusa no kwinginga Imana igumugisha. Okay, urakoze cyane. Hari akantu abantu bakumenyereyeho ntashatse kuvuga kitwa so bamenye ko nabazaniye umutumirwa. Sinzi impamvu utagashizemo ngo twibutse abantu. Hanyuma Ikinyinya urumva umusore uba mu buzima bwo mu mujyi, ubuzima buba butoroshye, ahanini ubuzima burimo ibyaha byinshi, ubuzima burimo gushakashaka umunsi ku munsi. Wavuze ngo uranasenga kandi uba no mu makorari. Ese wowe ni ikihe kintu ubona nk'abasore bo mu mujyi bakwiriye gukosora umunsi ku munsi kugira ngo nabo babashe gushyikira ubwiza bw'Imana? Kuko mu mujyi haba hari ibishuko bitandukanye n'ibyo mu cyaro. Ese ni iki kintu abasore bo mu mujyi cyangwa se umusore ugeze mu mujyi yakagombye kwitaho kurusha abandi basore bari hirya no hino mu gihugu? Urakoze cyane, Imana igumugisha. So ikintu bagakoze cyangwa se ikintu bagakwiye gukora kugira ngo bafate n'urugendo kugira ngo barukomeze, kuko buno buzima bwo muri uyu munsi buno buzima bwo mu mujyi wa Kigali, buno buzima buragoranye cyane. Rero icyo nakubwira cyangwa se icyo abadukurikiranye nababwire ikintu bakora kugira ngo buno buzima bufatanye bugende neza, bareke kwishura mu ngeso mbi. Ikintu bakora ni ukwegereza Imana cyane kurenza uko wajya mu by'isi cyane, ugakora akazi ariko wiyegereza Imana cyane cyane, nk'uko naza nkwegera kurya ariko nabwo ukiyegereza Imana ukisunika cyane wiyinjira mu bwiza bw'Imana. Icyo gihe Imana iragufata, kuko hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo nabonye kunzi mwiza yarankunze namuzi, yafatishije umugozi ari rwo rukundo rwe. Amen, amen. Hanyuma uyu muririmbyi yaririmbye aravuga ngo nabonye umukunzi mwiza yarankunze namuzi, afatisha umugozi we w'ineza. Haleluya. Pero uwo mugozi niwo Yesu agomba kudufatisha. Niyinjira mu rukundo rwa Yesu rwonyene azamufata, namara kumufata azamukomeza mu izina rya Yesu, abeho mu buzima bwiza, mu buzima bw'umuzima, ahitenjira no mu buzima bw'ikirere cy'umwuka wera. Amen.
ndumva abantu bagenda basobanukirwa cyane. Ese ubundi Alphonse ni muntu ki mu buzima busanzwe? Ubundi Alphonse hari ahantu hamwe twakubitanye uvuga ngo ukunda ibirayi. Ubundi mu buzima bw'umwuka ni iki kintu ukunda? Se ni indirimbo, ni ibihe byo gusenga, n'amasengesho? Ubundi iyo utari kuri kamera, iyo utari kubwiriza, iyo utari, ni ikihe kintu wisangamo wowe kugira ngo nushaka kugutumira wese, ari amapati, ari iki, ari ibirori, avuge ati Alphonse wenda namutumira guke, yandirimbira, yabwiriza? Ubundi ni iki kintu ukunda kurusha ikindi? Kintu nkunda kurusha ibindi byose, nkunda ibintu bibiri. Nkunda ijambo ry'Imana cyese, nkunda kubwiriza cyane. Icya kabiri nkunda gusenga. Yego. Kubwiriza ni kimwe no gusenga ni ikindi.